Byarakongose. Noneho buri nkuru turizera no kuri ya video y'umusogenge ngo yamana n'umugore we, ngo noneho ngo ari kuvuza umwumbu, noneho ngo harahiye. Ngo na n'ubu Abanyarwanda, nyuma yo kubona video ya Yamana arimo arasatura umwembunda cyangwa se gukubita umusogenge, bamurakariye, ngo atari uko wenda yari amaze igihe atabaha akagoma gashyashya, ngo atari n'uko wenda ngo adaherutse kubaha video y'indirimbo wenda runaka muzo yasohoye atarakorera video, ngo atari n'uko wenda babonye video yasohotse hanze y'Amana arimo arasatura umusogenge, ahubwo ari uko bayirebye barangiza bagahita bikubita mu gahanga bakavuga ngo imbaraga yashyize mu muziki akagera ku myaka 4 atarabona hit, ngo iyo azishyira mu bintu byerekeranye no guhina akagongo no kugatugarika no gukubita umwembuna no kuwuswasanura, ngo aba ari we muntu bashyize ku izina bita Gapfisi Diamond amazeho imyaka igera kuri 5. Uti byagenze gute rero? Ngo ubundi mu mezi 5 byari biri kunugwanugwa yuko umuntu bita Yamana bashobora kuba baramaze gutakira video ye arimo arasasanura umuswagege, ariko ibyo bintu bikaba byarateje inkomyi nyinshi, ngo dore ko igihe twari tuyitegereje itasohotse, amakuru akavuga yuko ngo kari agafilime kari gutunganywa, ngo amajwi n'amashusho azasohoka ameze neza, ngo bitarimo kakandi ngo ntugatinye kavuye iwacu. Abandi baravuga bati Yamana akimara kumenya ko ari umuntu uryamanye video ye arimo arakumbagaza umuswagege n'umwumbuna, ngo yahise ajya kuri riba arababwira ati nyamara hari umuntu ushaka gusohora video yanjye ndi kwisabaganya, ariko hari ntashonje, mumurebe kandi mumwiteho, nisohoka muzahite mumufungisha. Ngo ibyo byatindije iyo video imara amezi 5 idasohoka, ariko uyu munsi ubu tuvugana byarangije kugera hanze. Ushobora kwibaza ngo iyo video abantu bari kuyicakira gute rero? Ngo ubundi bitewe n'uko ngo hasohotse itegeko rihana umuntu usharinga amavideo n'amashusho y'urukozasoni n'amajwi, ngo ibyo bintu Abanyarwanda bari bamaze kubimenya yuko n'uwo bayisangana muri telefone ye ngo bahite bamufunga. Ngo ariko Abanyarwanda iyo barimo barishakira video z'urukozasoni nta kintu cyabahagarika, ngo bagerageje uburyo bakoresha tekinoloji ihambaye bitewe n'ukuntu iyo video irimo ibintu bikomeye cyane n'utumanyeri dukabije, ngo baravuga ngo nta muntu bazigera basunikira video, ngo bagusunikiraga QR code warangiza ugasikana, ngo ugahita wibonera umuswagege barimo barawubabayikisha. Ngo hari n'abakomeje kuvuga ngo urubyiruko rw'i Nyarugenge ruragororokerwa, ngo mu gihe Abashinwa bari bize bari gukora inkingo n'ibisasu bya kirimbuzi, ngo Abanyamerika bari bize bari gukora ibyogajuru, ngo ab'i Nyarugenge bo ngo bari bize barimo barashaka uburyo bworoshye bunameze neza bwo gusunika video ya Yamana ikagera kuri buri munyarwanda mu buryo butagize icyaha. Akomana ngo ubundi no video mbere y'uko isohoka cyari igitondo nk'ikindi zuba rirasa, ngo uwaboye abyuka afite ibikuraje byinshi yiborosa, ngakubita akabiza umugore we ati ntabwo nari nzi ko nararanye n'izuba rirasa, ariko abanza kuhindanyamo iyo bita B1 jini ya yindi nini, ngarenzaho n'ikintu bita super commando kugira ngo yongere akabaraga nk'ibisanzwe. Nyamugore arangije aramubwira ngo ko mbona urimo uragenda witeramo ibyongera imbaraga ugiye gukora iki? Jesus. Ngo Waboy aramubwira ati mada uyu munsi ntujya ahantu kure cyane turi bukore challenge ya Waboy move. Ngo nyamugore yamusanze mu cyumba, ngo yamana inzugi zose arasatira amusundurira ku buriri. Ngo muri video hari aho yamubwiye ngo iyi niyo ya challenge ya Waboy move wambwiraga. Ngo nyamuhungu arangije arisekera atangira kugenda amusokobeka. Ngo abatagiriwe amahirwe yo kureba iyi porono ya Yamana, ariko hari ntashonje, nako video yo kubaka urugo, ngo ngutu dukoryo twayiranze. Ngo hari abantu barebye Yamana baravuga ngo kavuna umuheto ukungana si kungana, ngo kuko Yamana niba umutwe n'ibihimba byose bifite ibiro 50, ngo 25 ngo ni iby'umuhini, cenje ikota ryamanye. Abandi bati ntabwo bari bazi yuko umwana ungana kuriya ufite igihaha kingana kuriya, ngo 90 yose yayimara ari ku muswagege, nyamara mu Bushinwa. Minota 90 baba bamaze guproducinga imodoka byibuze nka 62 zizaza muri Afurika, tukanabishyura amafaranga yacu. Imbaraga ngo dukomeze gushyira mu mibonano ngo ni nyinshi cyane, tuzishyize mu bindi bikorwa nk'u Rwanda rwaba urwa mbere, Amerika igahagarara. Ngo iby'icyo gikoresho cya Yampano cy'ubwubatsi byo ntabwo ndi bubigarukeho, ngo ahubwo nakubiswe n'inkuba mbona gikubise mu muswagege kigahenengera, ngo kandi n'uwagihenengejemo tukabona nta kibazo na kimwe abifiteho. Kandi turavuga tuti ngindi mpamvu yo gutinya igitsina gore, afite udukoryo twinshi, ngo kuko twebwe ntabwo dushobora kuba twiyumvishaga uburyo uriya mukobwa ngo yafashe iriya mpiri ya Yampano yarangiza akayihorobya yose, akagumya nta kibazo afite, ari no guseka. Nyakubahwa Paul Kagame, muyobozi mwese muri kunyuma, banyita Nyiramajyambere Esperance umwana. Ngo abakurikiranye iriya videwo nanone kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa 41, bavuze ngo imbaraga zose Yampano yari ari gukoresha, ngo biriya bintu ngo ntabwo ari ugukora urukundo, ahubwo kwari ukuritagura. Ngo abandi baravuga ngo iminota 41 uri hejuru y'umwana w'umuntu, ngo ahubwo abene Adamu barakomera. Ayiwe, ubu se koko Yampano ibintu by'imiziki arabyihorera, agiye gutangira kwikinira porono? Abanyarwanda kandi bakomeje kwibaza ngo izi mixtape se z'imibonano mpuzabitsina iyo Yampano zifashe zijya hehe, ukazifata mu buryo bwa giporofesiyoneri nk'ufata match y'i Burayi, ngo agafata inguni zose agahindukiza nk'aho rwose ariya mashusho ari ahandi hantu agomba kwerekeza. Yaba afite imigabane muri Burezasi se? Reka ntangire mwiyumvire. Ese reka ndebe. Kandebe. Wajya ufata video ukambwira. Iyo ndi gukora sex ni apana kwisohoreraho, ni itumaho. Aho urakabije. No Yama. Ufite ikibazo. Ngwiki. Yama wabaye. Uzi ko hari umuntu ushobora kugura video yawe y'ubwambure miliyoni 10. Garebere n'ukuntu rwose we byamushobokeye. Kundi Irene yivuyeyo. Irene yivamo gute? Ego. Yarangiza akabyigana. We nta umuntu bari kumwe. We wenyine akabyigana, niwe gute utatwita.